Guys, uno munsi twongeye kubasuhuza, tugiye kubereka uburyo wafata video yawe ukayihuza na audio bikagenda neza kandi mu buryo bworoshye. Rero urajya muri Play Store yawe ushakemo application yitwa InShot, kuko njye niyo nkoresha, ni nayo yoroshye. Urabona njyewe nyifitemo, nawe urajya kuri Play Store yawe ya telefone uyikureho uyishyire muri telefone. Nimara kujyamo urayifungura. Numara kuyifungura urabona hari nka video nari nashyizemo, mbanje kuzisiba kugira bigende neza, barahita bakwereka kuno bimeze. Nurangiza uraza ukande hano muri video, uze hano muri neyo baba bakwereje kuri telefone. Yenda reka dukoreshe ino video, uraza uyikandeho uyemeze ijyemo hano. Iyo ushaka urabanza ukanayikina ukayumva, urumva ko na za sound ziracyarimo zayo. Iyo urangije uhita uza hano kuri audio, bagahita bakohereza kuri music ukahakanda, ugahita uza ugakikanda hano kuri music. Ubu tugiye gushaka audio twakoresha tugahuza n'iriya video. Iriya video ifite umunota 1 n'amasegonda 53, reka dukoreshe iyi. Ubanza ukanayikina ukayumva nimba ariyo video ushaka, warangiza ukemeza hano. Urabona ko video yamaze kujyamo. Rero mu buryo bwiza urabona ziriya sound za video, kandi tugiye gushyiraho audio. Ushaka uburyo volume uyikuramo, urabona iri ku 100%. Ya video yawe uyikandaho, ukaza hano volume yawe ukayimaramo, warangiza ukemeza. Urabona zamaze kugendana ziri kumwe. Uhita upureyinga, noneho ya audio yawe ikajya kuri video, urabona iri kujyaho. Urabona rero ibi bintu ntabwo twabirinda bimara umwanya munini, ahubwo urihutisha ukareba koko nimba ya video yawe na audio biza kugeraho bishaka. Iyo urangije kugeza aha ngaha wumva video yawe yagiye neza cyangwa ibyo ushaka wabikuyemo, uraza ukemeza hano, ukaza hano kuri siporote ukahemeza, video yawe ikabara. Ubu video iri kwiteranya, urabona biri kubara. Urabona video iyo imaze kugera ku 100%, video yawe yuzuye. Ubu video tayari yarangije, ushaka wanayikina ukayumva koko nimba ari. Guys, twongeye kugusuhuza aho ukurikirana Kazingamba TV. Icyo tugusaba ni ugukora subscribe kugira ngo amakuru ajye akugeraho byihuse, ukande no ku. Ubu video yawe wayikoze. Nimba ushaka ko video nk'izi zikugeraho rero biragusaba gukora subscribe kuri iyi channel Kazingamba TV, ugakanda no ku nzogera kugira ngo video nk'izi zijye zikugeraho mu buryo bwihuse.